Hanyuma benshi barahita bibaza ese intandaro yo kugira ngo umugore ave mu rugo tubyita kwahukana mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Yego. Ntuseke Mana, birababaje n'ukuri kw'Imana. Biba ari ibintu bikomeye, njyewe nanabyumvishe binera ubwoba. Njyewe urabizi ko nananze kubyemera. Ariko mbona umumama asobanura wanga kubyumva. Yego, intandaro ya byose kujya umugore ave mu rugo ajya kwahukana bikomeye. Aye naga byoroshye. Eburake ari bonane. Yego. Tugirana amakimberana mu iryo joro. Bukembwira ati ejo nzataha. Amakuru mfite nakuye mu nshuti zanyu za hafi karuko. Yaba mama, yaba mushiki wanjye ndetse abo turi mu ruhande rumwe. Kuko rega abantu bari inyuma ya kamera ntago baba bazi ko hari byo madame agiye kuvuga ariko ntago bazi ikindi n'ikindi kibazo gihari. No gikomeye cyane biza bikomaza kuvuga ngo urwo rurashariri hari ibibazo by'imiryango byihari biranga ku ruhande n'ibindi bibazo urumva hari byacu byabaye inyuma yacu haza n'ibindi by'imiryango hagati ya mama wanjye ndetse na mabukwe biragoranye kabisa ariko se namwe reka mvuge muraterwa namwe mukitera ati guterera niba wumva imiryango irabarwanya namwe ubwanyu muri kwirwanya ntimuri gushyira hamwe ariko njye nako sandareka umbwize ukuri pe sibyo njye ndi umunyamakosa kuko nago umugore ni wahukanye ubwo hari byo namukoreye rimwe kabiri gatatu bitamushimishije hanyuma ikintu cy'uko kugeza kuri uyu munsi kuko bita umugore cyo ni icyaha gikomeye hano mu Rwanda kandi uretse yuko turitari no mu Rwanda tureke no kugenda ku mategeko cyane gufata umuntu wakubyariye umwana akamwonsa ubushatu wese nka niba bikigoranye rero uzaburetse kujya kuzana umugore ayanza oya ndi kuvuga muri rusange biba bigora kuko burya buri muntu wese agira intwaro yiwe sibyo sando nk'ubu ngubu nkanjye kugira kugara umugore sibyo njye mfite ubwo butwari sibyo bindimo ariko hari umuntu bitabamo wo bitabamo kire kutagira umutima cyangwa ubwenge nyine mba mvuga ariko ashobora nawe ni hahandi wumva ngo umugore yagiye umugabo yiyahuye yitaye mu modoka yitaye mu ki nese ubutekereza yuko no kutamugarura atuje mu mutima ahugoranye wo benye ko ufite umugore cyasanda bigora nge bigoranye kandi n'igi uryama ukumva yifuje umugore wawe nyanyiguruka imisozi ninjoro bakunzi ba Gasabo TV tubahaye ikaze aho muri mu mpande zose z'isi ndetse naho muri ku migabane yose y'isi tubwira ngo wowe ukunda Imana cyangwa se ukunda ibyo dukora wakomeza udushyigikira unashyigikira umurimo w'Imana ukanda kuri YouTube channel ya Beraka Fire nakubwira yuko ari korali nziza cyane ndetse ifite ubutumwa bwiza bw'Imana nkubwira ngo rero kanda like ndetse utange na comment uraba ushyigikiye umurimo w'Imana ugere ku isi yose Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze omerere mu mpande zose z'isi ndabasuza cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange ndabakunda cyane nkuko ramwe mutwereka urukundo umunsi ku wundi uyu munsi twakiriye Kaganga benshi muramuzi nimvuga Kaganga uhita wumva na Muhoza navuga tujye kugana byinshi bitandukanye nabonye hari n'abambaza ibibazo byinshi nanjye ntafite ibisubizo uyu munsi ari hano ku bwanyu kagatuguhaye ikazi murakoze cyane meze ute ndawe meze neza ngura zamura micro videographer ntago ari kukumva meze neza nacyo ndashima Imana yego amakuru y'umwaka mushya wa 2023 kambanze nambaraga kote hano harakonje yego Sasa neza. Urakoze. Makumyabiri na gatatu yitangiye gute? Ntago nayitangiye neza. Kubera icyo utayitangiye neza? Nuko nari kumwe n'umufasha wanjye. Sha rero mfite screenshot zigera muri eshanu. Harimo umumama yitwa Mama Dada aba muri Canada yambwiye inshuti ya madamu wawe. Hari ibibazo byinshi by'abantu bagiye bambaza ntabonera ibisubizo ntanazi gusa rimwe na rimwe nkunda wa magani kwibariza umuntu amakuru hanyuma urumva amakuru navuga ntago ari meza amakuru iyo ni mabi hanyuma benshi barahita bibaza ese intandaro yo kugira ngo
umugore ave mu rugo tubyita kwahukana mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda yego ntuseke mana birababaje n'ukuri kw'Imana biba ari ibintu bikomeye njyewe nanabyumvishe binera ubwoba njyewe urabizi ko nananze kubyemera ariko mbona umumama usobanura wanga kubyumva yego intandaro ya byose kujya umugore ave mu rugo ajya kwahukana bikomeye aye naga byoroshye iyegereze mikro naga byoroshye nyine nase ko abantu babana avuga ngo nazi bana zidakomanya amahembe ubwo urumva habari impamvu nyine yababe kuya ngo umugore abe yagenda yego ibyo ndabyemera iyo mpamvu niyo dushaka kumenya amakosa naye se amakosa nayawe rimwe na rimwe hari n'umuntu ushobora kumva akaganga ari kuvuga akahita avuga uti umugore we yaramunaniye ya kuruhande rumwe amakosa nayanjye amakosa nayanjye kuko iyo aza kuba atarayanjye umugore ninjye ubarahukanye ariko kwa kwa ninjye wakoze amakosa we yarahukanye nyine kuko ari byo namukoreye bitamushimishije ndetse n'umutima we kwihangana cyakuyo ngo yumve nyine yihanganye biramunera avuze ati afata umwanzuro kuba ngo yagenda harya bayemo amazi igihe kingana gute amezi 9 amezi 10 10 ko twakoze uko mu kwa kabiri mu 24 n'eshanu ko numva ari igikomere burya amezi 10 abara amezi make cyane mu rugo cyangwa se nkuko tubizi mu rugendo rw'urushako amezi 10 abara amezi make cyane umwanzuro wo gufata umwanya agatekereza akavuga uti nzinzi byanjye ndagiye ndumva kiba ari ikintu gikomeye hanyuma se yaragusezeye byagenze biti cyangwa yarakubwiye uti nge nzagenda igiki n'iki oya kuko hari byari mu ijoro rya bonane buracye ari bonane yego tugirana amakimbirane mu iryo joro bukembwira ati ejo nzata amakuru mfite nakuye mu nshuti zanyu za hafi kariko amakimbirane yaturutse ko iryo joro utaraye mu rugo yego nago naharaye kagara urumva nawe wakoze amakosa hari impamvu urumva nimba hari impamvu ku itariki ya 31 sibyo ni umunsi abantu babari kumwe n'imiryango yabo urumva rero guta umudamu n'umwana ukajya kurara hari uburyo woroshye ibintu sibyo kuko nge nawe mu byo twaba twapfuye hari umwe muri mwebwe ushobora kuvuga ati kuko ngengira umujinya sibyo nge kuba ngo mvuye ngo hari byo yarankure byambabaje cyane kuryo mbona ko byaye kunira ikindi kibazo kuko namushiki wanjye nawe yarahari yaje kudusura ubwo rero navuga ngo bigaragara amaso hagati namushiki wanjye nawe dohareka ngende kuko ni nakaye cyane birenze hamwe no gufata n'umwanzuro wo kubona hano rwanda kuko mpita mfata umwanzuro wo kugenda hari amakuru yandi nakuruye ndakumbabarire muhoza araza byumva zihangane kuko nawe siwe wayampaye ngerageza kumva impande zombi ariko eta muhoza arimo yambwiye uti ndumva ntarabohoka nta kintu nshaka kuba navuga uti kuko mfite akababaro mfite agahinda mfite n'igikomere gikomeye cyane nyuma y'amezi ane twibarutse atari ku rugo rurashaririye ati urugo rumbereye nk'ukuzima niyo ayo magambo yambwiye urumva ntabwo wahita ubaza umuntu ibintu byinshi cyane ariko abaturanyi bambwiye ko icyo gihe mushiki wawe nawe yabonye ko ari wari ufite amakosa ntabwo bishoboka ni ukuri pe nta makosa ngira mfite nta makosa nari mfite kuko nawe ari aho ngaho ndetse na n'uyu munsi tuvugana yaba mama yaba mushiki wanjye ndetse abo turi mu ruhande rumwe kuko arega abantu bari inyuma ya kamera ntabwo baba bazi ko hari ibyo madamu agiye kuvuga ariko ntabwo bazi ikindi n'ikindi kibazo gihari noneho gikomeye cyane biza bikomeza kuvuga ngo ngo urwo rurashariri hari ibibazo by'imiryango byihariye biri aho ngaho ku ruhande nabo ubwabo atari kuza ko nanjye ubwanjye ni ahantu hahera kuko njye amakosa njye ndayemera kabisa njye amakosa ndayemera ariko kuba nyemera n'ubu ngubu mfite inzara yo kuba ngiye kumucyura namucyura ariko ntabwo byankundira bitewe n'iki n'ibindi bibazo urumva hari ibyacu byabaye inyuma yacu haza n'ibindi by'imiryango hagati ya mama wanjye ndetse na mabukwe bo ubwabo batari guhuza hari amagambo arimo aravugirwamo cyane harimo ibya mbere y'ubukwe
hari ibintu bitabayeho kuko kwa kundi umusore aho umusore yavuye kwa maboko nyine mama yavuze ati nibigeze baza kuraho umuko yaturutse ubwo ro baradusuzwe na gasuzuguro hakamo nandi magambo bagiye bacumekamo ku ruhande n'ibindi bintu sinzi yana nge nago hari ibintu umuntu avugiye kuri kamera ko bimwe kumva ko nagihamye nyine kumva ko magambo umuntu avuze nagihamya byaba nibishoboka wazegera mamuka muhamagara kamuvugisha ayakohereza kuri ku ruhande rwabo ndetse nibindi bintu nyine yumva kuko nago mama yakishima kumva ngo barimo baravuze ngo umwana ngo baramuze ndamwaka kandi ibintu bitarabayeho ngo bimushimishe amakuru ahari nyabaza nyurubwite nuko umwana utamwanze ahubwo mu kintu cyakubabaje kikagutera gahinda nuko wabyaye umukobwa genda vugisha ukuri yakubwiye oya ntago ari moza bimbwe ngiyewe nakubwiye ngo nakoze kugira ngo nkuhamagara bise ko naguhamagaye ambwa ati mu kiganiro nge nakoze ubucukumbuzi bwanje ngera no kubaturanyi yabaho mwabaga mvugana nabo yaba naho mwimukiye nge mvugana nabo hambwira uti yahozaga umugore kunyica yamubwira guti nubundi nge nago nifuzaga umwana w'umukobwa nifuzaga umuhungu mu byifuzo byanje ariko nanone kaganga wibuke ko buretse gato nago byo nubyigeze bibona nanone wibuke ko umugabo ari uterinda muri fenomene ya biology ahubwo nekereza ko muhoza ari wakaguhindukira nyo kugira ngo muhindukirane ko yabyaye umukobwa we cyo nago ari ikibazo sando ariko byabayeho kaga niba ari umugore n'umugore ayikubwiye cyangwa ntagare wabimbye ariko abaturage byo nago byo nago byo kubyara umukobwa kuko urumva ari ikibazo umwana wanje wa mbere keka rwo ngo wende ibyo ngibyo bakuri babantu umuntu wa ngoma ngo we wamubyare ngo abana ngo tubye abana batanu bose nabakobwa nuri kumbyara umuhungu ese umwana wa mbere ko urumva ibyo nabivuga ntago bikunda Hanyuma ubwo rero kuri bonane urataha. Yego. Utaha ndetse na nimugoroba. Uba intambarira rose. Eh ha kuri bonane mwijoro rya bonane. Yego. Intambarira rota mu rugo urongera uragenda. Umugore uti ngiye ibintu rero sinzabyihanganira umugabo kuza kugenda nabwo ari mu mico yindi mu bigare muki ati ngiye werekana itahire. Ese kaga ubuye munsi tumbarumbwire ubundi ubuye munsi ubayeho gute ubuzima wari wa mugabo umenyereye kuba uri kwe n'umugore mufatanya mushyira hamwe none utubwire ubuzima bw'uyu munsi nyuma yuko umugore yahukanye da nyuma yuko umugore yahukanye nago merewe neza cyane nkuko sinara namuvugisha mubaza makuru yiwe ndetse nayo umwana ariko biragoranye no ubuzima urebye ubuzima narimenyereyemo nari ndi kumwe n'umugore tubanye nza ngasanga yatetse nza ngasanga ipanira fuze nza ngasanga ibintu muri saro bimeze neza ariko ubu ngubu tuvugana iyo wanje hageze nyine ubona ameze nk'umukimoteri nago ameze nko ari hasanzwe ameze imbere urumva nyine birahambangana nyine sinzi gusa nta kintu kiri kumbabaza no na hantu mfite nahera kabisa najya kumugarurira kubera icyo utahera kandi uri umugabo da hari amagambo yavuzwe aga mu miryango yabo bavuze ko namutse ngiyeyo ndamutse nkana giye amaguru ba yacabiza bikomoza yuko kwana nyine we yarasubiyeyo anabibwiwe na namuramu wanyugwe ni musaza we ngo amaguru ngo bayace avuze ko amaguru yace rero na mama waza bishimanje avuga ati byagenda uko nguko ubwo aho ngarumva na hantu nahera akaba ari yokote y'imiryango nayo iyo kote imiryango agati ya mama wanje na mabukwe nyabone bari kuvugwa rumwe uruhande rumwe mama arambira ati ha mwana wanje uzajyaho hari amagoro nibayaca uzaburwana niki ati uzaramuka numvishe ngo wagiye kumucyura suzanye no kumumagara nzaguca mu muryango ari cyo ngiye kukubwira no ku ruhande no ku ruhande rw'umukobwa nabo bakavuga ngo ikindi ari uko nyirabukwa muhoza ku nkeke inde mabuko mama yuko muza kunyeke akaba hari amagambo yagiye avugwa umwana akimara kuvuka akamukomeretsa ariko akihangana ndetse uyu munsi mama wakaba kubwira uti sinshaka kuzajya gucururi ya mugore inde mama wanje hakwaye namagambo wawemo baravuga mama arimo aragenda ku magambo yamavuga no se yashimishwa no kuva ko niba umugore agiye kuri tuba akajya kumarabika ngo nanze umwana ibintu bitarabayeho sibyo hakaye ko arimo aragenda avuga amagambo kurundi ruhande agaruka kuri mama kuko urumva ni
sanda sinzi ko ni ibintu hagati kubicoca biragoranye kabisa ariko ariko se namwe reka mvuge muratera muraterwa namwe mukitera ati guterera niba wumva imiryango irabarwanya namwe ubwanyu muri kwirwanya nti muri gushyira hama ariko nge nako sanda reka umbwize kuri pe sibyo nge ndu umunyamakosa kuko nago umugore ni wahukanye ubwo hari byo namukoreye imwe kabiri gatatu bitamushimishije sibyo nge nawe nitwebwe twagafashe umwanzo kwa twakwihuza none se amakuru mfite kako ibyo bintu bitabaye rimwe kabiri cyagatatu bimaze byabaye inshuro nyinshi akarambirwa nta nshuro nyinshi kabisa ndakubwiza ukuri nta nshuro nyinshi ibintu byabayeho ahubwo ari ukwihangana ku kintu sibyo harano agira umutima wihangana cyane ariko kuri kubaka cyane cyane ku bagore n'abantu agira umutima wihangana ariko byaramurenze kuba ajya no kugenda twari kumwe ndamwinye umwe ati mbahora wigenda harabyambwa ati ndagiye ngiye mu rugo ati ibintu wapi kugira ngo mbyake muri njye biri kungora cyane rero bamaze kugenda ntago kugira ngo nge nzamugarure ni ibintu numva ko iwe n'uzavuga ati ndakugaruye iwe wibwe kwanza iwe ubwe akaba ariwe waza kuko ntago nge najya kumuca ngo bimwundire na we nashaka kuko iwe baramubwiye ati wowe nuramuka ugiye urenze gutyo umuryango imbuga ukagenda uzagenda ugiye nawe iwanyu uti ntago dushaka kuzajya gucyura uriya mugore cyane kuko ari amagambo ari kuvugwa atari meza ku mpande zombi atari meza kandi bubwo harimo isebanya ryabo hagati y'imiryango ibiri sinzi icyo kintu niba kizazamo ubushinjacyaha sinzi ubwo naho Imana niko nabivuga wowe uzahamagare mama wumve kuri koteye wongere ufate undi mwanya gutyo uhamagare kwa mabu ko wumve kote uko ari ebyiri wowe uzumve santi zirimo kuko gutya kuri kuba biragoranye kabisa wowe uzabifate niba nge nagwa ni muri mama cyangwa umve n'uruhande rwa mabukwe bombi nibwo nawe ubwawe uri wishyize mu mwanya wanjye kugira ngo umve ngo ugiye gucyura umugore nta hantu byanahera biragoranye uyu ugomba kujyayo ntiba koko waramukundaga ndamukunda kuko amakosa warayakoze ndasebera n'imbabazi rero niba warayakoze ugomba no gushaka icyo ukora nk'umugabo ntabwo ugomba kuganzwa n'umuryango wawe njye ntabwo aho ndi kurebaho sindi kureba kuko ibyabaye imbere byo barabizi ko njye bimwe nabyifashemo cyane sibyo gusa ahubwo njye ndi kuri kote y'umugore n'ejo bundi twari kumwe ariko nta gatekezo karimo kuvuga ngo yaze njye binkundiye n'ubu ngubu nagira ngo ati madamu ngwino ariko kuyangwa azaze we kereka avuze ngo njye ndaje tugahita tugenda cyakaba ati njye ngiye gufata urubwa mu rugo nibazonye no kumvugisha niyo shura naba mfite gusa we bikamuvamo ku giti cye urumva umugore udashaka no kukubona mu maso ye rero atagaruka oya kumbona sanda turabonana no kuvugana turavugana n'ubu na mama kandi tukavugana ngo nimwe namwita shiri hari ikiriza yo kuretse we nagwa nyita shiri ariko nyine mwita akabyumva ntabwo byoroshye icyo nzi cyo nyine biragoranye rimwe na rimwe hari igihe umuntu yumva yuko abantu batazashobokana hari ababateza iminsi ariko bigiye kurangira kuko finali ibyo aba bantu bavuze abanzi banyu aba barwanyaga kuko bibaye ukuri ntabwo bazabibona kandi already byabaye umugore nawe uhari nyine mu gihe umugore adahari Sandri ubu kuko aha ntabwo zi nk'abantu ingo zabo zitandukana ndumva ko bino ni ibintu byoroshye oya ntabwo byoroshye niba uyu munsi ubaye nk'umusiribateri nawe akaba abayeho nka wa muntu udafite isezerano akaba yibereye iwabo mu buzima busanzwe uyu munsi navuga mutari kumwe si byo se n'undi muntu yanamutereta cyose nawe ugatereta undi muntu kuko ntabwo muri kumwe nk'umugabo n'umugore ariko icyo navuga cyo Sandri uriya mugore urabizi ko ngiye kujya ngiye kubana n'ibintu byari bigoranye cyane ndetse n'uko rukwe bwanjye n'ibintu byari bigoranye cyane ndetse n'umwana wanjye afite w'imfura nta bose urumva hagati harimo igihango gikomeye cyane ntago naterewe ngo ku myaka mfite ntago mfite ubumuntu muri njyewe ntago numva ko naterewe ngo kabisa
kuko nta kintu kibi yaba arankore ahubwo ninjye wakimukoreye ariko bizatinde abavuga bavuge abatavuganye nuko ariko sometime nire kosa wishinja kugeza kuri munsi wicaye uri wenyine kosa nishinja nuko namubabaje ngatuma agenda kandi afite umwana wanjye w'imfura hashize amezi 10 buse nk'umupapa navuga ukoze ubukwe nda n'umwaka urashira urabyaye ugize umugisha kuburi uri uriho utari kubona na wa mwana wawe amaraso yawe ni ikintu gikomeye niyo atandukana na mama we hari umugozi ubahuza uko byagenda kose nibyo nanjye mbo yo nice nyine nibyo mba nekeza cyane uko umwana bayo uko urumva nyina taga mu rugo nkagenda nkasanga mama damu cyariya no mwana ari hariya nkafata umwana ku mwana n'ikintu cyo kinchingura cyane umwana ninjye wamwozaga mu rugo naramwozaga rero kuva ko gora mbona umwana cyangwa n'umugore mukaba bigeze uyu munsi ni ibintu nyine biri kumbabaza cyane ariko reka tubije mu biganza by'Imana ariko gusa icyonzo cyo azagaruka tu hanyuma ikintu cyuko kugeza kuri uyu munsi kuko bita umugore cyo ni cyaha gikomeye hano mu Rwanda kandi uretse yuko turitari no mu Rwanda tureke no kugenda ku mategeko cyane gufata umuntu wakubyariye umwana akamwonsa ya kuko urataha akamenya ngo ishati rafuze ipanaro inkweto ibyo byose ni inshingano ze ariko ukamukoza ikintu bisurushye nago neze mukubita aho urabeshye mu byo twapfuye narushi naki ikintu cyo kumukubita cyo na kumukubita urumva kaga cyo rwose ugiye mu abantu barabizi ko ngewe barabizi ko ntajya mpamya ibintu nta kimenyetso mfite na kumukubita kabisa muhamagara abikubwira cyo rwose ndagifite ijana ku ijana kimenyetso oya nago kumukubita nese warumva niba adashaka kubivuga aho yabyemera oya ngiye kuvuga ikintu cyaba cyarabaye nago namukubita kuko ntago abyemera kuko mu byo twapfuye oya nabyemera byara mu byo twapfuye ni byacu mu gorwa rwacu kimwe nuko nta n'umuntu w'umunyamaguru ushaka kumbwa ngo ngovuga ngo ikintu ngo nyine none impamvu nyayo ntago ayivuga impamvu yes ndamuhamagaye muhoza muho bite nziza meze neza tubabareye kwa tuguhamagaye mu kiganiro asugare wabimbwiye nta kibazo ariko turakubaza ibyoroshye wapi ntago mbishaka ntago ubishaka okay ni uburenganzira bwawe ati ntago mbishaka ngira ngo urabyumvishe hanyuma tu ngayo nguko umugore ati ngiye ntago mbishaka nta n'ikintu ibintu nshaka kuvuga umugore wanjye turacyakundana hehe ntago mugikundana kuko mukundana yaba hari ngayo ariko ndabizi neza azaza azaza ndabyizeye hanyuma niriye kosa w'umushinja kugeza kuri uyu munsi nta kosa namushinza kabisa bagana twe tugera amakosa nta kosa namushinza nta kosa namushinza ridasanzwe ubyo ubuntu bw'ufutifuti bwo mu rugo n'umuri aho ngaho busanzwe ariko oya nta kosa kabisa oya kuvuga uti nako ni ubufutifuti ntago gatuma umugore agenda oya ntago bwatuma umugore agenda sando rega mu ngo hari ibintu abantu bapfa sibyo kandi cyane cyane uri abagabo n'abakunda kugira amakosa nawe urabizi ko abagabo bagira amakosa ndabizi niba ubizi bizatuma kuko telefone yagutandukanya n'umugore wawe bizatuma ubutaha hari amakosa uzirinda rero yego cyane kuko mu buzima bwa umugore niba nanagarutse hari amakosa nzi nafatiwemo bwa mbere nimba koko nshaka kubaka reka aya makosa nyareke nzamugarura kabisa kandi amakosa nakoze ntago yakongera hari ibintu twe dushobora gukora abagore n'abantu babara cyane ubundi se kuki watuma umugore wawe babara kandi hari abakobwa benshi wagiye kurongora muri abo bakobwa bose uhitamo wa wundi umwe ubona ni mwiza ariko umugeze mu rugo umuteye amarira utumye ababara utumye arira utumye nicuza utumye navuga ngo nubwo nakoze isezerano nkajya mu rusengero sibyo nkambara n'ayakanzu reka nisubirire iwacu Biriya bizagera uba wumva uyu munsi mabukwe wakubona ate niye niyasura itari nziza
ndese ni no kuvuga ngo ni mabuka gusa nabantu bose ko benshi baranuka ariko hari abantu benshi rega ngaruke nko ku bantu hari abantu twabanye mu bihe bibi niko navuga mu bijyanye n'ukwe bwanjye mu itangiro bankunze ariko umunsi barimo baranuka bakanuka muri comment zabo bakanuka nyine barebe ruhande rumwe ariko batabanje kugira ngo babaze bamenye neza intandaro ese nk'umuntu cyane cyane wenda nabwibaza nk'umugore n'umugabo nk'abantu bubatse muri kote y'abantu badukurikirana barabizi neza ko abagore n'umugore n'umugabo ntabwo bajya babura ibintu bapfa mu nzu nuwo oya nuwo muvukana mwashwana n'abavandimwe ukira gutya tugashwana turi abantu nyine sibyo se washwana na mama wawe washwana na papa wawe navuga c'est normal sibyo ariko nanone niba nshwanye n'umuvandimwe wanjye nkabona ko ari njye wamukomerekeje biba byiza iyo nteye intambwe sibyo se ubwo ni icyo bivuze ubwasigaye nahanjye kugira ngo nzarebe icyo nakora mfashe igihe urukundo namukundaga mbere mu bintu mutazi bya kamera imbere ya kamera naho byaziye muri kamera tukajya kwa padiri tukava kwa padiri tukava mu murenge tukajya kwa padiri ibintu byose kuko n'ubu ngubu niwe umugore niyo aza akambwira ati sheri dutandukane nagenda nkamupfukame nagenda nkambakamba mu muhanda ariko tukaba tugasubirana kuko intambwe nateye uyu munsi ufashe gutyo ukabisubiza inyuma ntabwo nabishobora subukwe nabasha kuba nabukora koko ubu tuvugana ntabwo ni ibintu nyine nanjye nakoze abantu benshi batabasha kuba bakora kuba bafite imishahara irenze ariko kubera imana ngiriye neza ntaje kuba nakora ubukwe rero umugisha imana yampaye sando sha ni ukuri ariko nzamugarura pe kuko namukunda gusa namubabaje ariko ubwariya nanjye ubu tuvugana hari ibyo ndi kwiga ndi kwikosora naho hari hariya nubwo byose birimo biravugwavugwa ndabizi nawe wenda na arimo aragira ngo basi hari ibyo namukuye byamubaje gushaka ukuntu yabyikuramo ariko tuzasubirana sanda ni ukuri kw'imana natwe rega nicyo twakwifuza tuzasubirana kuko sinabwo ngo ngiye gushaka undi mugore abantu turiho wambyariye imfura ntabwo byankundira gusa amakosa yo nakoze mana ngize mbonye uburyo nkajya iwabo gutya nkabona umuntu ujya nkasaba imbabazi yanshimisha ni ukuri pe urumva ko rimwe na rimwe umuntu akora icyaha yumva ko kiroroshye agatekereza ko uwo mugore atagenda ariko ugasanga umugore aragiye nibwo ubonye agaciro ke aya ni ukuri sando nshaka gutandukana ni ibintu birenze pe ni ibintu birenze kuba warakoze ubukwe isi yose ibizi ku ngo batandukanye ba nta kintu kibi nko gutandukana n'umugore ndetse n'undi nawe wajya kubana nawe byose biranagukurikirana nubwo mwana wuzi akenshi ntabwo mwana wuzi hari igihe mwahuze ariko ntabwo bishoboka hari igihe byangana reka umbwize ukuri ba nanjye niyo nibeshye gutya ngashaka nk'undi mugore aka kanya ntamushaka natekereza umwana wanjye nari hagiye uwo munsi uwo mugore turi kumwe atagira amahoro ntabwo uzigaga reka nkwibarize nk'iki kibazo mu mezi icumi mumaze mukoze ubukwe umugore yarahukanye navuga ni nk'ikihe kintu gikomeye abagabo bagomba kwitondera mu ngo zabo gishobora gutera rimwe na rimwe kuba umugore yafata icyemezo cyo gutaha imyenda yose yarapakiye amakuru ndayafite yuko byose yapakiye kabisa akagenda ibyo ngibi byose gutandukana n'umugore kusanga umugore abagore biratandukanye byatandukana n'ibyanjye ushaka kuzana nk'umugore mwamuri kumwe mugapfa kuba abona telefone z'abakobwa ziguhamagarike mugahita mugepfa aha n'undi mushobora kuba muri kumwe mugapfa nk'ikizi mana yabigoranye mbona umunsi ukuntu nyine hanyuma se nk'umugabo wumva ko icyo mwaba mupfuye ikintu cyoroshye kuba buri kanya telefone zacicikana gasi bizinesi si ubushuti busanzwe ntabwo bivuze ko umugabo nanone ntibabyumve nabi atagira inshuti z'abakobwa cyangwa se z'abagore ariko nanone mbere y'uko ubana na wa muntu uko mbitekereza abakuru bazatubwa muri comment ntekereza yuko byakabaye byiza ubwiye umugore wawe uti rero sheri mu nshuti zanjye hari abantu runaka ukaba umupurezanta
nabashuti banje nubona duhura nubona duciringa nubona dusangira ntuzabigire ikibazo ntekereza ko icyo gihe nta kintu mwapfa mwabivuganye mbese ukabize mukaba inshuti ukamwereka inshuti zawe ariko sagiye kubona abonye Diane abonye Sandrine abonye Nadine abonye Jeannette ntagazi ngo nabahe ntazi ngo muvugane iki ntazi Sandrine hari ikintu buriya hari ikintu cyakiba mu ngo sibyo sibyo arije mwebwe mamudahoza nkuko ngo reka suppose ngiye kuri YouTube sibyo mugira gutya mugafata nkuko nshaka kuba nabigusaba ugafata nimero yange ukayishyiraho ndetse nandi hantu kundi muntu twakwanga ikiganiro nimero yange ukayishyiraho nk'abafani zugasa umufana ramamagaye oya ibyo byo nta sibyo yamagara tukajya tukavugana icyo ndikukubwira ibyo ni inyungu rusange nizo nakubwiraga nkuko umukobwa yagwamagara ati kaganga ndashaka dukorane business ibyo nta kibazo hasi wa mukobwa aragwamagashatse muvugana ibintu biri personal nibyo ndi kuvuga n'ese ibintu biri personal irimo umuntu ushaka kuvugana ubunkanje okay nk'ubunkanje yego mamagara ndi kumwe n'umugore wanje sibyo ushaka kumamagara ati kaganga nshaka dukora ikiganiro sibyo sibintu byumvikana se cyane ibyo ni sawa ni ibyo ibyo nzabyumva twinicaho ngawe sibyo none ha ni gihe undi muntu ashaka kuba yamumagara ntago numva ko buri koro yose niba umamagaye gutyo umugore ngo yumve ngo ndi kwana runaka runaka muri kuvugana ibiki yes nico kintu bwa mbere umugore enda niko mbitekereza abagore bazatubwira ahita yumva kuko nago yavuga ngo kaganga kuvuga ari umuntu bisanzwe harakaje rero nje mu buzima bwanje nk'ubwanje kuri njewe bura nago sinzi nawe nyankundo umushaka kubaza ngo kuvuga amagambo meje ngo nsubana ngo ikintu gutye hari uno so wambaza ngo nk'ubu none ko abyishoyemo kwamaze kubyishoramo kwa n'umuntu cyane se bizi kuvuga n'umuntu kuvuga n'umuntu cyane gute sino se ko ari gusobanura umuntu ntabwo nabyishoyemo n'ukuvuga ibyo wishoyemo ugomba hari ibisobanuro nyine ugomba gutanga niko mbitekereza wabyishoyemo wabyishoyemo waharongoye byararangiye niba ararongoye rero uzemere nibyo bisobanuro ubitanga ahubwo ngiye kintu cyo mbona mumbabarire hari abana iminsi barongora akarongora wagira ngo ntiyabitekerejeho asanda bavuga ko nabitekeje koko oya ufashe igihe nagiye kwigira oya ntabwo mvuze wowe ntabwo mvuze wowe nuko uvuze ngo sinkunda umuntu ngo wambaza ngo iki ariko sinekeza ko umugore yakumva umuntu uvuga ngo bite umeze ute kaganga urakomeye nashaka kugusuza ngo abe yarakara hari impamvu ishobora gutuma yarakara hari indi mpamvu ahubwo iyo mpamvu nimba cyane nabaye nazo yari igihe ushobora umuntu ushobora kugwamba kubona umuntu umuvuganye iminota 30 undi umuvuganye 15 nibyo ni kukubwira nimba icyo kintu cyaranaba sibyo ujye wicara urebe ese ndi miseke igoroye ese umugore wanjye arakazwa n'ubusa ese yanyekeye ubusa ese nyine nawe wishungure nk'umuntu mukuru sibyo none ufata icyemezo uvuga uti aka kantu nimba ese njya bikoze sibyo njye nkunda kugabana ngo fata kubabwiye Sandra ngo urugero uri mubi sibyo ese nje umunambwiye ngo kaga uri mubi nabyakirane ese nakumva ari meze ni nakumva merewe ni ubaki ibintu bitanukanye sibyo nibyo nkubwira nanjye nuko uvuga rero banza umenye imico y'umugore wawe umenye ngo umugore wanjye ameze atya tube inshuti nimba adakunda wenda abantu bamagara bambaza ubusa bikini bikisheri wariye wakoze iki ibyo bintu wenda rimwe na rimwe ubire kubicike niba koko wa mugore umukunda kuko uyu munsi niba arahukanye n'umwana wawe nzi neza ko ubuzima ubayemo shaba ushobora kuba buruhije tu ushobora no kuba udaheruka kurya kubera iki kubera bwa bunebwe bw'abagabo kavuga tese kugenda bisa nabyo basubayeho neza ndabona n'iminwa yawe yumye n'ubwa mbere mbonye kaganga rwose iminwa ye yumye utya nyine ni ukuri ku Imana ariko birababaje ni ukuri tujye tureka blague birababaje sibyo njyewe nkunda kubwira abantu ngo nkunda abantu bakundana urabizi ko nene babwiye ubushize iyo mbonye abantu bakundana numva nishimye ariko nanone iyo mbonye abantu batandukanye bitari n'umuryango mba numva mbaye shoke birumvikana se ko ku muntu wese wubatse iyo abonye abantu batandukanye cyane cyane no nkatwe urumva ameze 10 umuntu yabyumvishije cyane make pe atabahita bari abantu afite mamanya imyaka 10 n'ingahe ariko gusa kubakana imikino
Sha nta mikino nukuri. Ni cyo kintu wabwira umudamu wawe ndabizi kino kiganaza kibona. Icyo namubwira cyo? Icyo namubwira cyo ngiyewe kugira ngo agiye ninge intandaro ni yanjye naramubabaje. Gusa ndamutse cyo namubwira cyo ndamutse ngira amahirwe tukongera tugasubirana. Ibyo nakoze byose ntako byakongera. Wabikosora. Nabikosora. I like it. Ndabikunze cyane. Umugabo rwose nuvuga ngo nimba namakosa nakoze rekanya kosore. Kandi nzi neza ko kaga niyo akora amakosa. Ntago uwo muntu wamukunda kurenza ukunda umugore wawe. Imbere y'ushaka umuryosha karimi ukamubwira uti ati kira kigore ibi nibi nibi. Ariko umugore wawe still kavuga uti hari icyubahiro mugomba. Urumva rero shanu ko wenda yagiye ariko nagaruro nigeze ngira ku kanya ariko nawe na yanarize. Hanyuma umuryango we ni cye kintu wawubwira nawe nawo uri kukubwira tuzaza tuguca amaguru cyo nabwira umuryango urumva ko umukwe rwose bari wateye umwana wabo igikomere yego cyo nabwira tuzaza tuguca ayo maguru ni ewane icyo nabwira umuryango icyo nabwira umuryango nabo si nago na sinabavuga nabi cyangwa iki nabo ni umujinya nabo ni umujinya bitewe nibyo yababwiye umugore cyangwa uko babibonye bwa tumunaraje nabo ni umujinya kabisa nabo ni umujinya ndetse ni wacu nabyo nabo ni umujinya ariko icyo navuga cyo wenda bose ku misi iri kugenda izamuka bizagenda bishira niko nabivuga aka kanya ko urumva hashize icyumweru baracyafite uburakari kandi birumvikana baracyafite uburakari ariko bizashira ntabwo byoroshye mpe ntabwo byoroshye imana ariko bizashira sanda bizashira ngereka nsoze mvuga ngo imiryango intanga nk'inama ni inama natanga imiryango nimwirinde kwinjira mu nkundo z'abana urumva niba iwabo batagushaka iwanyu nabo bakaba batamushaka ni igikomere ku mpande zombi natwe tuzihuza ko tujye kubana twarihuje nabwo tuzihuza urumva nyine bareka abana bakundane ahubwo byakabaye byiza bapusha inzu uti tubahuze usubire mu rugo biba byarabaye cyane twarasonkera bakakwicaza ahubwo biti wa mukwe we ibi nibi ni amahano wakoze kuko iyo biza kubaho bose harimo akantu ko guhuza cyane yaba mama ubwe ubwe rero guhita mfata agatambwa ati aya guhitamagara mabukwe bagahita bapanga umunsi none nawe ati uzajya kuzanurira umugore simbi yes nyine nako kantu kajemo kagatotse kuko bose ku maze baza kuba bahuza gutyo ko rero mama ari guhitambwa ati umunsi n'uyu n'uyu muza tubicaze duco twumve ibazo byanyu ntabwo kimwe cyari kuba kinagize urumva rero ariko nuko habaye mu kinyine buri wese njye bara abandi mu matwi n'undi muri mu matwi usumva se ngira ngo abantu bari kubyumva mwabyumvisha uyu mugabo ikose yakoze ndaryemera ariko yatinye no kurivuga ngira ngo abakuru barabyumva niba umugabo atinya no kuvuga ikosa rye ni ikosa riba rirenze ntago ari ngombwa ko turi kubaza cyangwa se ikosa rirenze ikosa ryaguteye isoni sibyo reka tubyoriye ariko ikindi kindi sibyo abagabo mwisubireho pe ndabingize ni ukuri kw'Imana uzi impamvu se kagaga oya uzi impamvu hari ntabwo twirengagiza ko hari n'abagore babi ariko majority nuko abagore hari abagore ubona nyine bababaye ukabona umugore afite ibikomere ukabona umugore ari kugenda ameze nka utazi yajya ukabona afite mbese trauma sibyo cyose depression ibibazo byose ukabona ko rimwe na rimwe nyine no kwiyahura yakwiyahura ngewe kaga nakubwira ngewe mpamagarwa n'abantu benshi hari n'abamamaga akambwira ati ngewe sinatanga ikiganiro urumva atari ko ngena rwe depression kubera umugabo ati ngewe ibi nibi ndara nkubitwangira icyo ariko nanone ndacyabihangana urumva rero nimwisubireho n'abagore babi yego nabo bisubireho ariko uruhande runini rw'abagabo mwabagabo ndega nabo sibo kabyasana n'umudayimoni ajya ngo waje guteratera rusange ntago mbavuge ariko ni ibintu sinzi kabisa ariko umudayimoni nirimo aguteye ufite ubwenge bwo kumurwanya ese si uri mukuru biragoranye ngewe rwose niba bikigoranye rero uzaburetse kujya kuzana umugore aya nza oya ndi kuvuga muri rusange biba bigoranye kuko burya buri muntu wese agira intwaro yiwe sibyo sando
nk'ubu ngubu nkanje kugera kugara umugore sibyo nje mfite ubwo butwari sibyo bindimo ariko hari umuntu bitabamo wo bitabamo kere kutagira umutima cyangwa ubwenge nyine mba mvuga ariko ashobora nawe ni hahandi wumva ngo umugore yagiye umugabo yiyahuye yitaye mu modoka yitaye mu ki nese wabutekereza yuko no kutamugarura atuje mu mutima aho karundaka icyumweru kimwe ari kinatekereje ari kinatesanda urumva ase kagaho ufite imyaka ingahe 23 shabira bikwemerera n'ukuri pe muhoza barekaganga nukuri kw'Imana zakubabarira rwose imyaka urimo ni ya myaka umusore abagifite kureba hirya hino nukuri azakubabarira njewe rwose ngusabiye n'imbabazi niba ari 23 kaga nukuri kw'Imana nakubabarira rwose pe uracyafite ubugana ugiye kwa nk'abantu uracyari kujya umva se mani sawa ari kinate jo numva agiye nani ngo shyiraho mikro Nandi murugoshata wa mugore wanje numva ijo ngiye kumuzana iryo joro ndateye no ware kampanga n'undi muntu umugo acano kare kuri kabera umugore wanje reka muteri wabo niko vuze reka umujama amuhamagare eh amuterete oya namara kumutera oya reka wenda mbivuge kose nivuye mu namutereta kugira ngo nayo mushyire amakosa Oya umva oya umvuga ibintu bitari byo cyo natekereje ndo mujama incuti yanjye nkuko nane nabikubwira amuhamaga umbwira ati ngo dukore ikiganiro navuze aravuze ayisange yaje muri karitsiye yawo nuye ebana yinjiye mu nzu cyo natekereje ko mbonye amahirwe yo kwinjira mu nzu namufungira urufunguzo gahita narubika nago natuma asubirayo ayinjiye sinzi nzira byacamo ariko yinjiye nukuri mana yanjye mana turakwinginze umudayimoni wateye abagabo bamwe mbuye iminsi ubabarire ubasange usange roho zabo uzitunganye kandi wongere ubibutse rya sezerano barahirije ngo njyewe nemeye ko uyu mugore nzamukunda karamata mu byiza no mu bibi yaba ari muzima cyangwa se arwaye yaba mu byiza cyangwa se mu makuba ya twumva birahira sibyo wongere usanga imitima y'abagabo bibutse icyo kintu full stop nge naho nasoreza ndetse n'abagore bamwe na bamwe bakora ibibi imana ibasange ndetse n'abacana inyuma mu bakunzi imana ibasange nge ngo ndano akundana men kaganga ariko nukuri sha imana igusange mwana urababaye iminwa irumye ijisho riratukura ntwerutse kuryama urananiwe no kurya byarananeka bisaguteka yo ntago warya byaranze sitaruko ngo nuko aho ngo bya bidahari guteka rwose ni ibintu bingora cyane ibintu byo guteka ibintu byo gufura ibyo kwangu nje koza amasahani byo rwose nabikoraga mbere ku ngubu na nyemba numva sinzi yoo kusoneje no mushano na magana azamfurira imyenda ariko se nyo bibigora nyo benye ku ufite umugore cyasanda bibigora nje bibigoranye kandi n'igihe uryama ukumva yifuje umugore wawe njyanyiguruka imisozi n'injoro bayi kandi wihangane ijoro ryiza Gasaro TV